Isuri muri urusarika ntiburya ndi n'imanzi n'ingabo nziza, ntawangurana umukinzi. Mu gutaramansa na data ku rugamba, baranyishingikiriza ngo nzabarwanire ishyaka. Umunsi umwe nagiye mu gitaramo, maze igitaramo gihumuje baranoshana bati: "Umwana nimutarika atarama neza arakabyara." Nabumva ndiyamira nti: "Ndatyaye ndusha inkota gukeba, umurindi nkurusha isatura, umuravumba nkurusha gukariha, irere ndirusha inkuba." Ntiburya ndi inshuti y'abeza, ntaramana n'abeza, ntago njya nshudika n'ibigwari. Burya inenge yanjye ni ugutarama, naho icyaha ngira ni ukonesha. Mubyeyi mwiza, nkundira maze unkorere kuri iyi nkoni. Gende niba gukomera amashyi. Wakoze cyane, data wanjye. Abasinga ndabakunda, nimwe mu mbyara, nzabanga ikivu bari kugihingamo ibigori. Bakongera amashyi muvandimwe. Yeee! Muraho mwamvura mwidutaramye, burya mbanje kubasuhuza, Imana ijye ibaha umugisha. Abagara muri beza, mubwira ubuntu, burya mwatanze umugeni neza, ikindi mwamutanze mutabahogoje. Ngewe mbakomeye amashyi. N'abasinga ni beza, murakagwiza, burya mwakunze umuryango wacu, none mujyanye mushiki wanjye, namwe mbakomeye amashyi. Yeee! Reka mbabwire intwari, inka zayigira inka, burya ni umugera w'igihame, kandi akaba umuntu ukoma rugomera. Burya mbabwire intwari, inka zabigira inka, kandi ni umuntu ukoma rugomera, n'amashami yazo nge ndababwira. Hari ingabeza se wa kare n'ijabo, hari n'intwarane za Bugando, burya n'imanzi inka za Kadiburo, n'impeta zasaba Kanyamihana. Mbonye arabagera b'ibihame, maze nanjye ndabirinduka, nababwira ntibibatangaze kuvuga bakuru, burya nanjye nkoma abo bantu. Yeee! Nigaza zimura bugorobye, mbanza kuzitambagira ndazirura, nge mbonye ntoshobora guceceka, ndabirinduka ndazishenga, ariko nakuye zigejesha, mbona rutanyini birasohoye n'ibikumwe bya nyina wa Rukaka Rwigama yiriwe mu mugina itahama hembe yabaye ibimuri itanu bwijute n'uburanga ndetse n'impundu n'umuvumeru, mirinduka nyita rurangamanzi n'impeta ya cyumura arangaje, ariko zandurutse zihurura zihindukira zikunamye, umutesi yabira hakurya y'agasasa, bagabo nibuka kuzishenga. Hari umugabo wigeze kumbwira tese: "Yewe mwana, uturutse hehe?" Nanjye nti ngakwihisha nigaragaza, ntiburya njyewe ndi umugera nk'akanyove, kindi ndi umukatsa nk'akamu, ndi n'umuhumuro nka rubereti, kindi ndi umutaganyi utavutsa, ndi n'umwene yuhinga rumiya, nkaba umusinga nkagwa kadigi, nkaba umuganzu nka Matiyasi, nkaba n'umukumba muri Nyarugina, ndetse nkaba n'umusanga udasaba abandi, ikindi ndi umutaganyi utavutsa, ariko burya ndi umucuranyapire ngoma ibirindiro bya Muhashyi. Hari ubwo nari nicariye iwacu, mbona uruhumburi zirashotse, aribwo zanyoye amasoko gatariturutse, songanye ibanguranya n'ibimasa mutwinkuge ndahaziga mu mazu tw'abayanda nduca haruguru, cyatumye niroha mu ninda niya Rukeza mpeta na Ruganwa na Rudashyikirwa ya Cyubahiro na Yavutse itagira amakemwa. Muturaza inyoye ari mu gitondo, Karambo za inyoye inyana zitashye, umuseko utambitse za.